Umuzuko wawe winjije umuntu mumana, ubumana kugira ngo umuntu utazongera kubaho ukundi. Ni nabwo igihe Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe aho muherereye hose. Mugisha we ugumane namwe kandi ugendane namwe iteka ryose. Icyo nicyo waremewe. Keri sitararemwa. Imana yari ifite umugambi yasohoje muri Kristo Yesu uyu munsi aho tuvugira. Nta mpamvu n'imwe ikwiye gutuma utagendera muri uwo mugambi w'igitangaza. Yewe abantu batazi nawe ubwawe utazi n'abantu, urumva abantu bo bafata umwanzuro bakurikije uko bakureba. Ndakubwira ibyo bareba n'ibyo bavuga byose bakwibeshyaho, nawe ubwawe uriyibeshyera kenshi. Hari umugambi ukomeye uruta ibyo wamaze kubona, hari umugambi ukomeye uruta ibyo uzi, ibyo bakuziho, ibyo bazakumenyaho. They saw this. Hari umugambi ukomeye wahozeho keri sitararemwa. Aga ni umugambi woroshye ngo yiteguriye wowe kugena mu mirimo myiza itangaje. Imirimo myiza n'ugira ngo ni imirimo ikorwa n'imbaraga za muntu. Imana iyikorera muri wowe. Mani shimwe cyane. Uyu munsi mwiza nanone ndagusengiye kugira ngo uhumuke mu gihe turimo twiga ubutumwa bwiza. Uhishurirwe ubufasha ufite butagira kagero. We gutekereza kuri wenyine. Bona intsinzi kwiri impande zose. Rebe umunsi urebe uburyo urebe ko utari wenyine. Ahubwo hari ikintu twakorewe gikomeye turimo duhishurirwa. Kitabo cy'Abaroma igice cya 8 murongo wa 26 aravuga ngo uku ni ko umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga ariko umwuka ubwe ni wo udusabira. So ndi kuri iri jambo, umwuka ubwe ni wo ukora iki? Ni wo udusabira. So umwuka we ubwe adusabira ate? Umwuka ubwe adusabira ate? Umwuka ubwe adusabira ate? Umwuka ubwe aradusabira. Nasobanuye ko ntasaba ntadusabira. Niba uri kumva ntabwo yisabira, ni naryo jambo ringiri intercession, intercede, intercession. Ndaza gusobanura icyo bivuze. Ariko ntabwo umuntu nabwira ijambo rivuga ngo umwuka yera ababyikorera we ntabikeneye. Umwuka ubwe aradusabira. Again, ubufasha dufite burenze ubwo dukeneye. Uburinzi dufite burenze ubwo tuzi. Ubwiza twahawe burenze ukwemera. Byose byose turabibonamo, byose tubibona. Iki gice cya 8 ukwiye kuba inshuti n'iki gice cya 8 cy'Abaroma kiri mu buryo umuntu agendana n'Imana mu buryo bwose. Urumva handi wose iyo uje muri iki gice cya 8 arega. Ndakwibutsa ko nko kuri iki gihe Pawulo yandikiraga Abaroma urugero, ntabwo bari bafite Bibiliya yose. Nk'uru rwandiko rw'Abaroma rwaruhagije kutuma abantu bagendana umwuzuro w'ubumana gusa batureba bamenya ibindi. Iki gice cya 8 ubwacyo cyuzuye mu byose uko byatangiye, uburyo abari muri Kristo Yesu badacirwa bite, kurumva gitangirana n'abari muri Kristo Yesu. Bega bikwereka waki wamenye kuba muri Kristo Yesu. Wexwen manza gakiza nuko rera abamikisesa bamaze kwemera. Oke nateka bazacunga gatangira gusobanura kubera iki. Umwuka w'ubugingo ari muri Kristo Yesu wamba tubibata bw'icyano urupfu. Kuko nicyo cyari kiyo. Ry'amategeko ananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu. Imana yabisuje ubwo yatumaga umwana wa. So muri icyo gice tubona umurimo wose uko wakozwe, uko byagenze, buryo yakiriye hiteka.
ibyaha byacu bya kamere, atwereka uburyo ducungurwa, akerekana uburyo twebwe tutari aba kamere, akerekana ko umutima wa kamere bidashobora kwanezeza Imana, kubera icyo n'umuntu ugendera munsi y'ubujiji no kutamenya, akerekana ko ari ku muntu twebwe tutari aba kamere ko turaba umwuka, ngo kuko umwuka w'Imana bahehe muri twe. Noneho rero niba icyo gice cyose gikomeza guhishura ko umwuka aba muri twe, urumva iyo dusabira dusabira ari uko ni kumwuka wera adusabira, adusabira ari he muri twe, ko muri icyo gice ni wayishura yuko turaba umwuka, ngo kuko umwuka w'Imana aba muri we. Yaranze akavuga ngo kandi umwuka we yazuye Yesu ni umwuka we yazuye Kristo aba muri twe, azajya aha imibiri yacu ubuzima, arayivivifi arayikwikeninga azanamo umuzuko. Mana ishimwe, turabashishwa by'indenga kamere. Urumva ni nk'Imana iri kubikora muri twe. Nibyo Yesu yavugaga ngo data uri muri njye ni ukora imirimo ye, data uri muri njye. Uzwaraho Yesu yavuga ngo nabwo nta kintu na kimwe akora kubwe, ngo keretse data akora. Nawe ntabwo yakoraga ibintu uru gutyo, ahubwo ibyo yerekwaga, ibyo yahishirwaga, yagendanaga n'umwuka wera. Uwo mwuka wa Kristo niwo yadusangije. Uriya ni kimwe mu gituma tuvuga ngo turi umwe nawe cyangwa tumeze nkawe, ni ukubera ko niba umwuka wanimaga, umwuka wategekaga ibyakorwaga na Yesu n'uko yabigenzaga, iyo awugusangije byagenda gute? Uwo mwuka ni nawe utangira gutegeka ibikuyobora n'uko ugenda kose. Urumva ibi bintu, urumva kuragwa, kubaraganwa na Kristo, urumva kuragwa Imana, uri kumva aho uherereye, uri kumva ko utari wenyine, uri kumva ko intege nke atari cyo kibazo, ikibazo atari uko ari ukutamenya ubufasha ufite. Mwijima si ikibazo, ikibazo ni ukutamenya iby'umucyo. Cyaha si cyo kibazo, ikibazo ni ukutamenya igisubizo cyatanzwe. Si kibazo si uko ibintu bigukomere, ni uko utazi ubufasha ufite. Kandi ibi byahozeho, Abisirayeli bahoraga bareba ngo bakabona ni bake, ngo babone ingabo bagiye kurwana nazo ngo bakabona ni nyinshi. Imana ikabwira ya ntabwo Imana ikirisha amaboko, ntabwo igukirisha amaboko y'abantu benshi ingabo nyinshi, ntikenera ingabo nyinshi ngo igukize. Iteka ryose izo ni intege nke za muntu. Urumva turi bake, ndumva ndi njyenyine, ibi bintu sinabisho, nyine izo ntege nke Imana yahoraga ibereka itireka da, ubwo turi kumwe muhumure, ubwo turi kumwe. Imana ishimwe, ndamaboko yanyu. Ari abagabo ngo bari ababembe mu isezerano rya kera tubona mu nkuru y'i Samariya igihe hateye inzara ngo bimara imyaka 7, bari ababembe bari hanze y'umudugudu, baravuga batari kubwo tugiye gupfira hano, n'ubundi mwaretse tukarigenda tugatwara inkuru nziza bagomba kuyitwara mu mudugudu, kuko hari ibintu byari byabaye bitewe n'umuhanuzi yari yahanuye Elisa aba ngo ejo nk'iki gihe ifu ya seyiri zabigura shekerimwe. Baravuga ibi bintu nibishoboka ngo umuntu mutware umwami yegamira garaho gatiye ibintu naho ijuru ryafunguka. Mbene ibi bintu byabaho, uriya hari abantu bihebye, iyo uri hafi yabo ukaba udafite ibyiringiro bihoraho bizima nk'uku nguku, ububana n'uburozi, amagambo yabo ni uburozi gusa, nta jambo ryi kubera kwiheba. Buriya nabiyubarebye, iyo wamenye ukuri ubagirira imbabazi nyine, ukabibona nyine ko uwe impamvu avuga uramwumva. Yari ahamaze imyaka 7 atabona akantu na kamwe, abona inzara imeze nabi, Elisa ari kuvuga ngo ejo nk'iki gihe. Urumva umuntu ubivuga gutyo ni wa wundi uwega utari wenyine, uzi sinawe ubivuze, ni Imana ivugiye muri we, nawe ubwo arabizi ko iby'Imana ivuze. Iyo ubyumvise uba wumva bitanashoboka, wese bizashoboka bite? Imeze nka Mariya avuga ngo bishoboka bite gutwita nabonanye n'umugabo? Bantu bwiye icyo nicyo kibazo se, cyangwa ikibazo ni uko utazi ubikubwiye uwo ari we? Oh Jesus, icyo nicyo kibazo, ntituzi ubitubwiye uwo ari we.
Imana yahanze abantu ikabakira ni iki gice itagiraze kugitaki igice itakora ngo igiterure kiguterekemo niyo cyashitarimo ibi bintu twe ibyo byose uretse ko ari zantege nye za muntu ariko ntabwo turi twenyine ndi kwereka ngo kuva kera abantu babaga bumva bidashoboka bari ari bake bitakunda ngabo bagabo baribwiye abo bagabo baravuga batariko hano habaye igitangaza reka tugende twinjire mu mudugudu nago twe dukuye gupfa dututware inkuru nziza ibyo bintu batubwira yuko ubundi nk'uko Yesari yahanuye aba bagabo bahagurutse biyahura basaga nk'aho bashaka icyo kurya muri camp y'abanzi ba ngo uko bateraga intambwe ngo abanzi babo bumvaga ngo ari nk'igihiriri cy'amafarashi amagara akuruwe n'amafarashi y'ingabo nyinshi urumva icyo kintu tekereza uri gutera intambwe imwe ugana mu byo bita bidashoboka ariko uri kuvuga ibi bintu birashoboka muri izo ntambwe uri gutera icyo uvuga ngo cyo ni gishoboka kumbe nacyo kiri kumva cyahawe kumva ibiteye ubwoba kugira ngo kiguhunge bitangira kumva ngo nk'igihiriri cy'amagare menshi abateye bateka tubayeho tudakijwe n'amaguru hano in fact baricana ubwabo so icyo rero nicyo kiba ntabwo uri wenyine ufite ubufasha bukomeye cyane sizo ngo uku kandi uku ni kumwe umwuka dufasha mu ntege zacu ko tutazi ko dukwiriye gusenga so iyo umwuka wera senga ariko umwuka ubwe ni udusabira so iyo dusabira ari hehe muri twe nongere subiramo muri twe ubufasha nta nubwo buri hafi yacu buri muri twebwe oh Jesus buri muri twebwe ijambo ry'ikigiriki kiri ijambo rivuga kudusabira making intercession mu King James version ni maketh intercession cyo ngiza cyakera ijambo ni huperentu chano iri jambo niba ubunana nubwo rigoye gusomeka ko gururimi si urwacu ariko iri jambo risobanuye itekereza ko iri jambo riza ahantu hamwe honyine ni honyine hano rigaragara kandi rigasobanura umuntu uri gusenga ariko intego ye atari ukwisengera ahubwo ashimangira ko ari kubikora kubw'uwundi ngira ngo noneho mure kubibona kuko nta n'ikigoye kirimo ko mu kinyarwanda havuga ngo adusabira urumva ni nko kuvuga ngo umwuka yera ni udusabira icyo kintu ari kuvuga ko ntabwo icyo gihe ari kubikora kubwe ari kubikora kubw'uwundi ari kubikora kubwawe umva igitangaza kandi abikorera muri wowe siyo Jesus dufite umufasha utangaje niyo ngo uri gusenga utangiye no gusenga he n'igihe gutyo utangira kwiyumva neza none utangare muri uku gusenga nta nubwo ibi bintu iteka ryose nabikora gusa muri wowe washobora no kubikorera mu wundi n'undi muntu agatangira gusenga ariko ari gusengera wowe umwuka yari ari kubimubwira bikore ari kubikora ari gusenga ariko atari kwisengera kandi nawe si uko yabishakaga ahubwo arumva hatwa kubikora arasunikwa kubikora umwuka wera si umwuka wera araryoshye si ubuzi uburyo aryoshye ibintu wumva usunikwa ari uzi iyo usunikwa kubikora utarimo wihatamo ibintu biroroha biraryoha bigenda neza uwo mwuka wera burya ngo niwe ubikora ariko abikorera muri twe niba ibyo bintu bijya kuba ujya wumva uri gusunikwa gusenga ukumva ufite umwete ukumva urasunikwa umwuka wera niwe uba uri kugufasha umwuka wera niwe uri kugufasha kandi ashaka ko bikorerwa wowe cyangwa bishobora kuba biri gukorerwa undi muntu Imana ishimwe shalom shalom
kwamamaza ubutumwa bwiza biri mu nshingano zanjye nawe. Tugira umwete wo kubikora ariko undi muntu amenye ubutumwa bwiza. Rwose umenye ngo ni wowe Imana iri kureba. Nundi yabimenya, niba warabimenye, nundi yabimenya. Si wowe, si kubw'imbaraga zawe, kubw'imbaraga z'umwuka wera. Mu gihe wohereza iringire ku mwuka wera mukoraho. Uri umugisha ubikora, shalom, shalom. Inabwo igihe cyashiriwe iherezo twinjira mu iteka ryose.